Yakubitwe rero bamukubita nuko bamutambagiza, bamutambagiza, bamukubita, barabibonye. Ariko twebwe turi abanyabyaha. Ariko kandi yewe asabwa imbabazi n'icyubahiro. Ntiwange mugenzi wawe, ukunda mugenzi wawe kandi ukunda Imana. Kuko ntibakubwira ngo jya kuraguza, jya kuraguza abapfumu. Umupfumu ni umuntu mubi, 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 mubi. Ntabyara hari ibyo yambwiye, ndamubwira ejo bundi ntabyara. Wowe uri umutubuzi, usa n'umupfumu. Abyara araseka yikubita. Ni umutu kuko burya yewe duhuye habyara turaganira, ubona ko yewe nyura n'iwabo tukanaganira, nkajya no kumusura. Ni umutubuzi, nturaho, agaseka. Ariko ni umupfumu nawe. None se abatubuzi si abapfumu? Abagira ngo aguhe ku miti. Si umupfumu yakubwira ati: "Gura ihene niba risa gutya, ugende uyizane nyibage, umuntu wawe arakira." Ibyo bintu bye rero ntabwo wabigereranya n'imirimo Imana ikora. Oya. Imana irahambaye. Ibyo ngibyo urabanza ukabyanga, ukavuga utoka Satani ku izina.